Murakaza neza mu rubanza. Haleluya. Itonde gato, ntabwo turatangira. Ikintu kimeze nk'amabya y'inzovu y'imbogo. Wa mugabo we, witondere amagambo uvugira hano. Fucking. None se Kanyo, igihe wakoraga ibyaha wari kumwe nande? Ubu turi kubona ikindi kintu kiri kunangaza n'uyu nguyu. Uwo nguwo ndeka, ari wowe uri mu rubanza. Ariko utangiye kwigira kamugi. Ibyo ntabwo bikureba. Tugiye Uruba ry'aboka ry'umuriro. Nubwo waba ari kurira iruhande rwawe. Aba ni abantu bazabaho koko? Hanyuma ni wowe ugena abazabaho? Aho wivanze mu kazi kanjye, njyewe Uhoraho kandi ushobora byose. Ariko nuko Charlotte uri kunuka ibintu by'ubusambanyi. Wa mugabo we, nk'uko nabikubwiye haruguru, ucunganwe n'amagambo yawe cyangwa mwiyereke mu buryo bubi. Ibintu bimwe bivanze n'inzoga. Ziba. Warahe? Wa kagabo we, bisa nkaho utangiye kundakaza. Urwo rwenya rwawe ndagira ngo urusubize ku isi, kuko hano si kwa so cyangwa kwa nyoko. Arahekenya ni nk'iru rwasa rumeze nk'urw'ingurube, ni hatari. Mfite urwasa hano wa ntabwo nasaya ruru agira ashyiraho umunyu mwinshi basi. Uraseka iki gisekeje hano? Pe muri bamvuye kure kumukorwa hirya n'imvungure zawe, uratera intambwe ushaka kurwana n'akahe kaguru? None se wumvishe mvuga ko hari uwo nshaka kurwana nawe? Sangahe udukereje? Kanyo, ntabwo ndimo guhangana nawe. Uriya mwasezeranye. Gacire nyoko. Rubanda rurasambana. Ariko hari wirengagije yuko ndi Uhoraho. Gusambana n'iki kintu koko? Ese ningira ukwita ikintu yangu? Niyarara niyarara ryahuye n'irindi yarara bitwa poubelle. Niwongera kumvugaho ayo magambo, urajya ikuzimu by'iteka. Ibyo nibanza. Uraseka iki wa macinya we? Reka rero twakire mugenzi wacu kuko Ceceka, ntabwo ari wowe wakira abantu hano. N'ubundi nicyo gituma usa n'ivu. Aka kabwara. Ubundi usa n'urwirungu. Ziba. Ariko ugiye kubona akayobeye akayazanye. Ziba hariko. Biravuga ngo ntabwo wavuga igikuri, s'il vous plaît. Ndabizi, none se urigaruye? Ntabwo bavuga igikuri, bavuga umuntu ubana n'ubumuga. Ariko ndakeka umuntu ugira ubwenge wese aba abizi. Noneho bya bindi navugaga, nawe navuze ko utari ikiremwa nk'abandi, ikiremwa kidasanzwe. Ya, ubushize wari ufite amenyo ariho urubobi, wagira ngo ni kuri Lake Kivu. Aka gasazara, amenyo yanjye wayabonye hehe? Wereke ibintu byawe bijyanye. Kandi urekere aho kungendaho. Ntabwo amugendaho, nzovu amenya amakuru menshi. Niwe wakubwiye n'ayanjye se? Aho ntiwibeshe. Maze kuvuga ko umuntu umwe muri twebwe yakoze accident, uwo muntu kandi kaba dufitanye gahunda, ni Bunduki yakoze accident na moto, kandi nibyo. Umva mbese, yabikubwiriye hehe ko wiriwe hano? Mubyimba wayi vuga, ahubwo kutakunyorosha ni ibintu binteye agahinda. Ahubwo nureba nabi biragutera no guta umutwe. Kabisa. Reka mbwire wowe. Umbwira iki wandurwe we? Kugeza ubu nta muntu wagusuye n'umwe muri gereza yawe. Uvuga se wagiye muri gereza? Gereza ya he? Hariya ngo wari Rwantanamo, Rwantamahembe. Hano mu ijuru nta gereza zibayo, kuko hano ni muri paradizo. Cyane cyane kudahana, igihugu kidahona imbwa cyorora imisega. Umusega ni wowe. Kuko nyine uriya we yari kwepeye, yari azi icyaha cye. Wowe se uzazira ibyaha bya nde, ko mbona uzatahirayo? Ariko nkawe wagomba gusubiramo bakagushyira kuri line. Oya. Ariko se wa kagabo we, nzovu niwe wakubwiye ko mvuye muri gereza? Urongeye. Ariko rwose. Wisekera gukura ibihanga, dore ko nta n'amenyo ugira. Uyu nguyu ngo aramukunda Winunga agatoki. Noneho shyiraho amafaranga. Ibyo bikorwa ntabwo byemewe. Tugiye gushyiraho. Gashireho wene wanyu. Niba uzi ni mukuru wawe yavutse nkawe. Ariko ubundi urashaka iki? Mumeze kimwe, ameze nka so, ameze nka nyoko. Ndashaka kubaza, hashyizwe abababaye. Hakizwa ababona. Buri wese yakizwa, ndetse nawe urimo. Ufite ibintu uri kunuka mu kanwa bidasanzwe. Niba uri kunuka wa mugore, niba uri kunuka inzoga zivanze n'uwo mugore, dore none byakoze ku izina rya Yesu. Gakorerwa amazirantoki ya Dumba. Uri kunuka cyane. Kanukire mukaso wa musigabo. Ninjye uri kugira gutyo toka carate. Ntabwo watuza, wantwara iki se? Kunuka ibintu by'ubusambanyi binyuze comprendre, uri kunuka nk'ibintu bimwe bivanze n'inzoga. Ubibonye ute se? Ehe, bajya bavuga ngo ngegera amahane ngo ndamukubise. Urakubita se utashobora n'izo mbavu? Ntabwo nkukubise, ariko ndakurituye kugira ngo nibuze. Kabyarane na mukaso, ngiye ndabahana, ntabwo ari ukubakubita. Ntihongere kwayuraho kabyara umuntu w'abandi wakubise. Kwanza barakubeshya ngo wamumeniye agahanga, wowe wamena undi gahanga kweli? Ariko wagiherewe ku cyo upinga. Ikintu kirashaka amafaranga, nawe ntubimenye. Mba mbizi, kandi nk'uko nakubwiye mba nzi buri kimwe. Mpiga juu ya nini? Wamukubitiye iki? Akantu nako karashenga karashenga, toka pale. None se Kanyo, ni njyewe uri gutokesha? Ona, kuko nabuze ku mugaragaro, ndavuga nti uhuye n'imbwa ikiruka, kuko imbwa nikoreshwa n'abarozi cyane, ni ipusi ikubonye yakwiruka. Ubuse urabona utari umurozi? Ibyo muba mwiteye, muzajya mwitera amaparufe n'umuntu. Ndabona udashobotse, ahubwo amarembo arakinguye.